Nshakira icyuma. Ngo? Cyo kunda. Ugeze umwe. Nshakira icyuma nicyo kunda. Cyuma, cyuma se ubwo yagitera umuntu? Ariko reka, ndavuga za nzoga z'igihumbi. Inzoga, ziriya nzoga baciye, nawe uratinyuka uvuga ngo abantu bazimwe? Si ko umuntu wayinywa yahita akamukamba. Sawa rero. Ari umuntu w'umugabo, nta nzoga zize. Navuga ikintu, mvuga uradukuze nikiruka. Nta kibazo, turasangira. Se wakwatse yawe bakayiguha, uranywera fanta kubera iki? Nta kibazo, icyo ushaka cyose baraguha, nta kibazo, ntugire impungenge. Ndashaka umugore wanjye asa umugore, tuvugane. Twavuganiye n'ahangaha se? Muri waduha akanya tukavugana. Mwagenda mukavugana, wamfashe se? Nta kibazo, si uwawe, si umugore wawe. Ndavuga hano muri salo. Nabaha akanya. Ntabwo ndi kumva neza. Ndavuga. Mbahe umwanya mbabise muganire? Yego. Iwanjye ushaka umugani se wamusohokanye ukamujyana? Asa umugore. Ubwo icyo kintu twe tutavuganira mu rugo ni ikirego? Genda hano banganye y'urugo, hari ikindi kibazo se? Mbese ko ujyanye amafaranga y'umutekano, ariko urimo n'ukundi kwezi niko numvise. Ntabwo muzi. Nyina wari waragiye hehe? Nyuma y'imyaka 3. Umeze ute se ahubwo? Ntabwo ndabyumva kugeza n'aka kanya. Isi irabika, nari nzi ko byarangiye neza neza guhura, None se utuye muri zino quartier? Shana muri izi karitsiye mba, none se ahubwo mbwira. Sibonane yabyibushye. Nayo utari kubibona mva. Akura umwana mubi. Se ninde umamagaye? Ah, nabona. Ahubwo se bro, sorry man, nibagiwe gusa. None se nana? None se reka nkubaze mani, genda ukanyaga gutya, ubundi se wari waragiye? Nari naragiye kwiga China man. China? Ubwo nagiye kwiga China, nagiye gukomeza university. Umva nagarutse hano ejo bundi, ubu ndi gukorera town. Yego. Ubu nibereye kabisa ubu ngubu. Wowe se uri he muri iyi minsi? Shana ndi gutya nyine, shana njye urebye nta byahindutse, ntacyo mba nyine. Nsigaye nkubona kuri IG uri gutwika ebana. Ubibona se? Noneho Ah. uri kurya ibiki muri iyi minsi ariko nana? Shana byahise sha. Ni ibisanzwe. Mweruka unanutse ungana gutya, ariko reka ukuntu uteye. Ibyo se byasaba buriya zari ko byari high school, warya kariya kawunga ukabyibuha gute? Cyane nari ngukumbuye gusa. Sha ni byiza nyine kongera guhura nawe. Nari ngukumbuye burisa. Nawe wari unkumbuye se? Cyane. Nawe wari unkumbuye. Yeah. Kaza bebe, nari ngukumbuye. Sha, ongera umubere ni ukuri. Nawe rero. Uzi ko ndi kumva ntakurekura ni ukuri. Reka bya nawe. Sha, Sha wamobera umva ugishaka kumurora wowe. Ukuntu usigaye uteye byonyine. Kukureba nkahita numva muri njye ndahindutse kandi bisa. None se uribuka bya bindi twakoraga ku ishuri? Ibishyashya nibutse. Uribuka cyagiye turi gusomwa na animateri mani akakubona ugahita wirukanka? None se cyagiye mani byarangiye gute mani? Ari biriya byari ubwana bw'ubugoryi bw'ibinyeshuri ubwa. Cyaje mani wankoreraga ibihe we. Oya se nawe ibyo byararangiye. Kuba nongeye kukubona noneho ubu ngubu nta hantu uzancikira. Ko bigeka se? Can you show me your 360? Wow! Ngiye kongera kuba lucky. Twagira ngo mani gikuruka. Wapi imana, ahubwo nyine iminsi myinshi tu. It's been a long time kabisa. Kuba nongeye kukubona noneho. Shaka kuri rero tumereza nimero zawe ewa ntabwo uzajya unkina gusa. Oya se. Hey, do you still love me? Ujya he? Iyo ushaka aho ngaho ikintu kirahari. Ntabwo nyishaka, njye nkunda amajyane gusa. Ushaka kuzerera ahubwo. Numvaga nyishaka, niyo mpamvu ngiye kuyireba. Kutigeze umbwira ko ugiye gushaka mu cyayi cyayi. Ahubwo se wowe kuva ukajya he? Mve mu kazi nje kurya. Uje kugira ute? Nje kurya. Ariko noneho narume. Uje kurya? Nzi nakora akazi ntariye. Wasize Si uhashye? iwanjye se? Nta mboga nagusigiye. Ngaho tambuka ujye kurya. Subira inyuma tujyane. Nta biryo bihari. Subira Ndavuga mu ngo kazi. subira inyuma tujyane, unyereke Nta biryo amasafuriya. bihari, subira mu kazi. Genda unyereke amasafuriya ko ntabihari. Uko ubizi wasize uhashye? Hari hari imboga. Imboga arizo naguteka zonyine? None horora imboga ngo upfe. Subira inyuma tugende. Subira inyuma tugende. Ndavuga ngo subira inyuma. Ntabwo nsubira inyuma nabonye mu cyayi cyayi. Nta kubona mu cyayi cyayi nkeneye, ndanywa amajyane yonyine. Subira inyuma. Nigishaka. Hey, uratwise se uyu munsi? Wari twariye mu cyayi cyayi yawe? Ndashaka cyayi cyayi nyine. Subira inyuma. Ntaho nsubira, nabikubwiye ko nasubira mu rugo nabonye Okay, cyayi tugende ujye mu cyayi. Karongo none umfashe kurara irondo. Tugende. Karongo k'igise njya ku kazi ndagafite. Tugende nyine, ubwo washatse kurara irondo nimba nabonye wahisemo. Ese ubundi kabiri kangahe batubwira uburinganire? Njye ntabwo nemerewe kuva mu rugo. Uburinganire si ukuva mu rugo nijoro uri Use umugore. burije? Burije nyine. Turusangahe? Manase. Karame rwose. Ahangaha niho nagupanze. Nakuniga, nakuniga. Akuziruka ufite ikihe kibazo? Urimo urakora iki ahangaha? Urimo urakora iki? Ntabwo urase nkora iki hano? Uyu ko yari umuyobozi wacu. Ugahita ubona agafanta. So none uragira ngo usisige bayiguriye? Unsebya muri uru rugo wowe, nta n'isoni? Uza wasama igihe cyose umira amacapati, umira barumira. Ese we habaye iki? Manyweho, manyweho. Ah, wimara fanta wowe. Wanze gutuma ibyawe, uri kuza unywera fanta yanjye mu biki? Kakakinyi umbwira wa mugore we, uhita uva hano, ndakwica. Wica ndetse. Nushaka ntutahe. Nagukoze iki? Uraza mu rugo rw'abandi agukikiye mu ntebe. Wagize gute? Agusomagura ngo uri umugore w'umugabo. Wubaka umugabo w'abandi. Sinubaka umugore w'abandi. Ntunanyubake, ntunubake umugabo Wakoraga w'abandi. iki hano se ubundi? Ntabwo urasinza ko wakora gute? Ni umuyobozi wacu, urumva? Kandi hari ibintu nagombaga kumuganiriza, we najya muganiriza. Bijyanye n'iki utajya? Uriya ni umugore, uriya ni shangazi wawe, wamuganirizaga iki? Ama se we wa muyobozi w'imidugudu, niba ari uw'ubuzima, we yakuganirizaga n'itoto wawe ni igiki cyawe? Ni umujyanama w'ubuzima. None uriya rero nanjye uyu nguyu rero ni umukuru w'umudugudu, ni n'umuyobozi uzwi unahamaze n'igihe, rero kuzi we ndumva nta kibazo gihari. Uzawishyushya mu mutwe. Kamaze nta umujinya. Utari umujinya mu gafanta. Umugore nishakiye. Mu gafanta kanjye. Mu rugo rw'abandi. Urugo rw'abandi. Aha ni kwande? Aha ni kwande? Umuyobozi ku mukuru w'umudugudu ni byose uyu. Ni byose. Yego. Asa ndakwica pe. Seruka nze kumara fanta. Ndafata we nshaka, akira. Wawe urayimaze. Akira. Ntushaka. Ndafata we nshaka. Ahubwo wari unyotewe. Kambwira wa mugore we, ni ubwa mbere n'ubwa nyuma, ni ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ndagukubita utavuga, udasakuza, ndakunigira mu buriri. Ubwo ntushobora. Ndakwicisha ishuka. Injira mo hano, ndakunigisha igikuvureri, injira. Muraseka, kubita kintu, kubita kintu. Mbabara tutarwanira hano, kuko ngiye mu bintu byanzanye hano, intambara yawe nanjye byararangiye. Cyangwa ufite ubwoba bwo kurwana nawe? Sinzongera kurwana nawe. Cyangwa ufite ubwoba bwo kurwana nawe? Nawe turwana. Ngwino, ngwino. Bisa, bisa. Ngwino. Luka mbisa impande. Kadusubire mu nzu, injira. Dusubire mu nzu. Injira wangije vuba. Ubwo buhane bwawe Injira. usige hano, kuko ara ni ku muyobozi. Ndabica n'uwo muyobozi hano mu rugo, mwikingira muri babiri, nta n'isoni? Agukingira ntakingiye, yarimo aragukingira se, yaragukingira. Ahubwo meet my new boyfriend. What? My new boyfriend. Baby, can't do that to me. Is this your boyfriend? Yes. Seriously, uribuka ama As I promise told- on promising. Baby, So ntabwo that means wabinkora. what? Byararangiye. Imyaka 3. Iyakire from now on. Twigeze tu breakinga se? Nari nakubonye se twari breaking udahari? But now urahari. Baby, ntabwo wabinkora, Ah, please. please. Seriously. Ntabwo wabinkora. Uyu niwe muniga wansimbura, man. Man, uri kurengera. Come on, bro, chill, chill. This is my girlfriend. Come She's on, bro. busy. Shema. Calm down. Man, what are you doing, man? Ese muri gupfa iki, man? Dufite n'abandi tuzahurira. Bro, man, this is shit, man. Babe, calm down. Byarangiye. Mwese muri gupfa iki se, man? Umuntu araza akamenyera, akarenzaho, akavuga amagambo. Aho byarangiye. Mwese, man, bigenze gute se, bro? Man, umutipe aze, man, from nowhere, man, aza atangira avuga ubugambo, yivugishe, atangira anamukorakore. Saba ex turabayobewe. Ex si byo ni ibiki? Eh, man, muri gupfa umukobwa, bro. Eh, man, this is shit, man. Ibyo muri kubintu nk'ibyo, man, ni ubusuka, bro. Ariko baby, byarangiye, byarangiye. Mwese umbaze. Man, nyine pole. Yagiye? Yagiye. Cyaza, man, nyine mba mufashije tukanamutumura. Ayo, man. man. Ariko ntukajye urwana, man, si byose ntabwo ari kuri umuntu, ntabwo ari kuri byose. Ahubwo nyine nashaka kujya no kuri ya mafoto, man, nari nakubuze. Tugende njye kugura amafoto. Bari babaye bize mu bafoto. Serekera kurakara. Gukora icyanga. Ese karitsiye yose mugomba kugira. Kariya kagari baramutse bagatoboye, wambwira iki? Sibyo, sinamubwira. Wansobanurira iki? Ari gukora icyahangawe? Gacagi Mubaze, namusizeho, Gacagi mubaze. nyine arahari. Gacagi se? Gacagi ni wowe ushinzwe gupanga abantu. Twagupanze ahantu, uravuye ngo wasizeho Gacagi. Uri kubinsobanurira ibyo bintu gute? Ariko safani, buriya amasaha 12:00, umujura wakwitumbukisa 12:00 bari mujura. Ibyo ntabwo ari byo tureba. Niba wageze mu kazi, uba wageze mu kazi. Sigaye acunga amasaha. Mumeze mute ubu ngubu? Uri kumwe n'umugore wawe, tugushyize mu kazi, ugarutse kureba madamu. Ntabwo bamwirirwanye. Yaraje kundeba se ugira ngo? Ese wari ugiye wowe? Ahubwo wowe wari ugiye? Narinje mu rugo. Wari ugiye gukora iki? Ngiye kureba umugore. Kureba umugore? Ehe. Madamu, jya mu byawe, genda mu byawe, nsigare mvugana n'umugabo wawe. Kibisobanura. Jya mu rugo nyine. Ntagenda. Ntajye mu rugo, ariko wenda guhana ntabwo ndi bukwihanganire, ndaguhana. Safani, buriya kureba umuntu. Buriya iki? Ariko buriya ibiki? Wabibwiye nde? Buriya Kuki? ikibazo ni uko wasiga kuri poste nta muntu uhari rwose, kandi ejobundi ibisambo twarabikanze, nta gisambo cyapfa kuza aya manywa. Ako ninde igisambo ko kiza gitunguranye? Ninde wakubwiye ko igisambo kibanza guteguza? Kandi Gacagi ahari. Gacagi? Ariko Gacagi uri kumubwira gute? Ntabwo ari we upanga abantu, ntabwo ari we wipanga aho ugomba kuba uri. Iyo wageze mu kazi aba ari mu kazi. Ni ikosa, ndaryemeye, mumbabarire. Ndaguhana, ariko ntabwo ndi ndaguhana. Tugirane mu rugo noneho, uze kumana tuvuye. Tungerane mu rugo, nawe gukora iki se? Ako si ubwo, ibi ni ibiki koko? Ugeze aho unsuzugura ngiye nahane nawe. Ugiye hese? Ko njye nanjye mu rugo, mu by'ukuri ntakubeshye, navuye mu rugo ntariye. Ndavuga ni njye ndamuka ngiye ku irondo ntararya, n'ubwo wazi icyo gisambo n'ubundi kugishobora byagorana. Uruhushya warusabye nde nyine? Niryo kosa nakoze. Wawe urugiye kurya, uruhushya warusabye nde? Nyine ni ikibazo, niryo kosa nakoze, ariko nari naje ntariye. Subira mu kazi, ariko ndaguhana. Ntabwo uruhushya urunyakira mu nzira aho duhuriye. Nta kibazo rwose. Tambuka ugende. Amafaranga y'umutekano basigayemo? Dusigayemo ukwezi kumwe, niko bambwiye. Ukwezi kumwe. Kandi ubutaha ujye wishyurira igihe. Hanyuma se umugurane kwaka icyane? Ntabwo ndi kumva neza, umbwiye ngo iki? Umugore wanjye yakoraga iki hano ko umusanzu yazerereye? Nta kintu mwafashe? Neze ko muhamagaye ngo aze muvugane, usabye akanya ubizi umuganije, ntabwo ibyo yakoraga musanze yicaye. Wampaye umugore wanjye tugataha. Mwagize nte? Wamubaye tugataha. Menya hari ibindi uri gushaka, ntabwo ari gusa. Uramwirukanye iwawe, ugume dutahe, ndamushaka. Ese ni mwari kumwe? Nyine namusohora iwawe dutahe. Ngazana ayo mafaranga yawe. Asumu, ngwino hano, uzana 500. Abone kuki utishyura umutekano? Ndamwishyura, sinakakwishyura. Tutari si ibyo twavugaga byarangiye. Njya nyine tukubaza. Asumu, ariko ataza. Aza kugira ngo arebe ibintu turi kuganira, utagira ngo arebe ibintu dupanga. Aha ni mu rugo rwanjye Rukara, utagira ngo ngende ingaragu. Mfite umugore n'abana. Ndabizi. Eh, Bari he? Ariko nta kibazo dutahe. Yambwira mbaza mpamagare bazo gusuhuza. Nta kibazo, dutahe, dutahe. Utagira ngo yaje ku musozi. Dutahe, ibi bisigaye dutahe.